Ego ko mva ko twari turyoshera. No be juju be. Abantu wese ubu ntabwo ubona ukuntu tumeze. Iyi ndacishamo nkaseka turi kumwe n'abandi bantu. Uriya se ni umugabo? Ego ko bogari we, nta bogari mbonye aho. Nese wagize ngo kuba twari turi kumwe mu bukwe nasetse, ndimo ndamufataho, mba ndi kugira ngo bandi batari tunyuzamo. N'umugabo wo kwifashisha muri ino minsi. Erega umuntu aba agomba gushaka umugabo rubi. Kugira ngo kuba abagore b'iki gihe watunga umugabo w'ibogari ukabakira bahita bamutwara nyine. Ni ukugira ngo nitwe ko mfite umugabo nanjye kiriya. Umva nkubwire, uzi ko bebe nyine wa mwana wanjye nta nubwo ari n'uwe kugira ngo ubyemere, namaze ariko ibaze byaranye na ruriya runo nkabyara umwana usa nka rwego, wazajya uca he? Nkazagenda acorera ruriya rwana. Ariko sha ugira imiteto, uzi ko maze ure Kigali utazayibamo. Sha uriya ni umugabo wo kwifashisha ruriya runtu se. Reka njye sinasohokana narwo. Ujye uryoha wowe n'umugabo wawe, njye ruriya runtu sinajyana narwo. Gusa nyine ibyo by'umwana ntuzabivuge. Sha yewe, kajya kurushakira ibyo ruza rukanura. Rugira amahane rutese sha, agira amahane. Ruze runungwe nyine, uwawe nimba arya yamaze. Madam. Chéri wacu. Yesu!